mumbwire babanze kubishyura bakabashyira hanze ubundi byagenze kimo ayifashe umuntu akwatse video zawe wambaye ubusa urazimuhaye reba kwa kundutanga ama video amavideo ugiye kuriha nk'umushere wawe uzi ngo ni share wawe uka wishyize nko muri groupe ubamo runaka abantu yakorari cyangwa se yusengera abo duheruka kwigana wa mwana wayobereje ya video uzi ko twabyibagiwe rero uri kubona kuriya ba diaspora baza ubukwe buri munsi buri minsi biri buri cyumweru uzi cyabaye ah nabwapfuye kwa gatatu kwa kane bari kujya muri civile kwa gatandatu hakaba mariage yaraje ubundi sasa bamuha amakuru yose umva nimba aramuhereye kuri airport nimba aramuhereye mumbazi cyo nicyo nuko mu gitondo bagiye muri civile side muko bigategereza umuhungu bagaheba kandi byavuye kuki ku mafuti y'umukobwa noneho kasa ntaguzi abakobwa hano banza abanyafrika ntibagishaka abanyafrika ntibagishaka abanyarwanda ntibagishaka iki asigaye ashaka umugabo w'umuzungu njye ni nta ako reka nagira mbabwize ukuri ko iyo ndwara yikiza haya hi guys tumeze mte mba ntangiye nishimye ngewe none muziki yanze twese ndira umva mumeze mute ese rakunde mumeze neza njye meze neza nkuko mubibona umva nambaye neza cyane nambaye na mubyandike muri comment umva nambaye kanzu ariko abantu sinabamamariza abantu mushaka ko tubamamariza mwamagana izo nimero izo nyine umva meze neza nkisanzwe amkasa abantu mutazi naryanye rya kane ndabasuhuje I'm cancer. Oh yeah. Oh yeah, I'm cancer. I'm queer as a... Hey! Mbaba mwiganye n'abana bavuga indimi. Moi aussi, Didi. Umva ari kugerageza ngo kwivuga neza ngo kuko ngashaka wa diaspora. Umva mbabwire. Tuje kuganira ku kantu k'aba diaspora kateye muri iki gihugu cy'u Rwanda. Aba diaspora baradusajije baraturembeje. Nabonye ibintu Scovia ari kuvugaho. Ngo by'ukuntu idolari ahantu hose, idolari ryabaye idolari. Urajya muri supermarché ati hano bishya amadolari. Urajya muki muri hoteli hano bishyira mu madolari mbese amafaranga y'amanyarwanda nta gaciro gifite ahubwo idolari ryaje mu gihugu cyacu rirusha agaciro amafaranga yacu burundu ahantu hose yari kuvuga ni ikibazo kira ni ikibazo urugero nka kasa iyo unyetse amadolari ijana sibyo njye numva ko ngiye kwishyura amadolari ijana ntago ntekereza ko ngiye kwishyura amanyarwanda arenga 130 muri guye mukira abantu bameze nkanjye twize Saint Catherine Makoko ariko dukuri reka tuvuge ku diaspora sibyo aba diaspora inkundo zanyu muri Kigali kubasajisha abana b'abanyarwanda abakobwa turenda twarashize nitumva aho nge ntago muri bwibande ku bakobwa gusa mu mbyeyi abana ntibakiryama sasa z'ijoro barameze ngo ngabyuka n'umwe uhura n'umwana mu gitondo areba ngo ubwo bazise byagenze bite kibitotsi birahishe naramvuga nande na shell twahurira mu kazi ngo ugasaba umwana mu kazi mu gitondo minota 30 ari gusaba impushya za buri segonda aragiye arasose buri kanya kumbe abakorana nabo nibo bagowe ndabasuje cyane ikindi abakobwa mwakaba umva ukimenya neza ko yuri indege ubanze bataranagira niyo agiye ugatangira kumwaka amafaranga uriya none bari abantu sibahora batubwira siturago bahura nazo kugira ngo basetoringe ubuzima hari n'ubugiye ari we famiye yivuga ati umwana wacu agiye hanze mani ishimwe tugiye kuva mu bukode tugiye ubundi sasi cy'umukobwa mukorera
aramazengereza ugasa abakobwa gusa ngiye uyu munsi nababwiye ngo sinabakobwa gusa n'abatipe ugasanga umutipe azi ko afite umushiri kandi byararangiye bose baragiye asera ku sundi bya ubundi bya byose gahinda n'impamvu twavuze abagabo abatipe bose mu gitare no mu diaspora n'ushaka kwa Uganda pa kubura iki warenze ubu tugiye kujya dufata passport cyangwa indangamuntu tujyana ku Uganda tubone ko twabona abashiri none byagiye tujye cyase na kamembe wambaye no kujya mu ndege no kujya tujye kamembe ngo ngera kubonera umushiri tukajya kurya ya mafi tariya byita ngo ikindi kintu yani we bavuze ngo kirakuriye turarambiwe ngendambiwe kubona aba bari tazari b'abakobwa na mari tazari mari tazari na bari tazari ndabihaze ndabirambiwe ndanarakaye ese mumbwire babanze kubishyura bakabashyira hanze ubundi byagenze bite ugasanga umwana w'umukobwa kubera ko yumva ko nyine okay namenyeye no mu diaspora ikintu cyose ko agomba kunyaka ngomba kukimuha ayifashe umuntu akwatse video zawe wambaye ubusa urazimuhaye akwatse video kugira ibyo wikora urazimuhaye afite amabere ameze nk'imishumi nk'aya n'amasogisi muri kuyatanga mukayatangira wajya kumanika imyenda ariko uremera ukagira utugashyira ku gasozi amasogisi muri kuyatanga ubundi mwaba mubitwereka kubera iki niba yanze kukwishyura ihangane nimba yanze kugira uti oya akenshi ubusanga ari nk'uwo wayitanze hari nk'ikosa akora hanyuma bakamwanika ati nutagira gutya ngenda kwere bakamwanika ese ni umuntu utose uba wanitse burya uwiyishe ntaririrwa nge nta umva ndakota da nukuri no ehe reba ko akunda utanga amavideo amavideo ugiye kuyiha nk'umushiri wawe uzi ngo ni sheri wawe ukawishyize nko muri groupe ubamo runaka abantu twiga korari cyangwa se y'urusengero abo duheruka kwigana wa mwana wayobereje ya video uzi ko twabyibagiwe rero na hari ibintu bidasibanga ikintu nk'icyo no ikintu nk'icyo ukagikora sibyo uri umwana w'umukobwa ugikoze uri umukobwa ubonye mu fiance uri serie agushyize mu rugo sibyo urabyaye umwana wawe ibintu byo kuri social media biragaruka arongeye abonye ya video nagiye mutekereza mukareka gutekereza imbere ya rido mukana kuraho rido mukajima inshuti zacu ngo kuko ufite wa diasporent akakwicaho nshuti kuko ngo mfite boyfriend w'umunyarwanda uzisema muri ngo isi ngo buriya karaga ngo ubona ko azagufasha suhuje abantu twiganye muri secondaire ubona ko azakumarira iki ndakubwiza ukuri yuko inkuru iyo wabaga udafite umushahara mu diaspora ntacyo wabaga uvuze imbere y'abantu ndabibutsa yuko nge sindi ndagira mbamenyeshe ko muri abo bose bari bafite abashyira ba diaspora birirwaga bashyiraho munyandikire muri comment ni bangahe babafite ubu ni bangahe babashyize mu mago ikindi abantu nta rukundo mu kigira ngiye kasa ndakundana na Egide twiganye wagiye muri Canada atari uko mukunzi ahubwo nanjye nshaka visa nshaka mbonuki uko nigenda nagerayo nyine nyuma y'ukwezi nzabamarira muri ino minsi namara kubona icyo cyari kijyanye hahita ngira nte muri ino minsi noneho Trump si ko bagiye kuzareba ko muzajya kuba murabigira bagenderaga kuri green card nuko kugenda wihomye ku muntu sa barasanga yuko turabizi hari ab'igihugu cy'isezerano si byo turabizi hari abantu bahari nyine kasari kubaza iriya mvuga ngo igihugu cy'isezerano wemera ko koko amerika ari igihugu cy'isezerano ntabwo nabyivangamo oya birabyo sinabyi nubwo mbivuze nase urabyemera nyine ashobora kuba ari umuntu wasenze wabariye abantu noneho umuntu akavuga ati igihugu cy'isezerano ni uko wagiye ku mugabane wa amerika igihugu cy'isezerano ni ukubaho neza mu gihugu cyambyaye nk'uko rero mwasezeranye ko ari igihugu cy'isezerano abahungu n'abakobwa bafite iyo myizerere babazanye ngo nyine mujye mubigumana ntukaze kumbwira ngo iki impamvu abakundaga diaspora bakora ubukwe nyine ngo buhenze kandi nibwo bashaka ariko se shaho gukora ubukwe n'ubundi nyuma y'icyumweru
Musi ko tujya tujya mu bukwe ese murabizi bino bintu ko byaje basigaye bagira bakodesha okay gukodesha abasaza byo wenda byari bimaze kumenyera musi ko asiga kodesha na mama sengese byose mbibona mu kwe bwa diaspora nta mukwe w'abanyarwanda abanyarwanda babenda babona abanyarwanda se wabaca he ko nyogo sengesha wakuza yisize insenda akaza ubukwe akabuse ubu mukenyero cyane umumuhi yaza noneho yana wambaye nashaka batakubazaga makuru nashaka nyima impano nani cy'icumi guki ariko hari umukobwa ufite ubwa miliyoni ijana izo ndabagisha umva no uriya mukobwa uriya mukobwa ngo ni amantusi iyo nkuru reka nyibare kuko yagiye kuri TikTok ntihagire untera amabuye ngiye nayiboneye ku mihanda ati muziko umva nyine bari kwifata aka video ati muziko ubukwe buhenda atuzi ko ubukwe bugiye kuntwara arenga miliyoni ijana abanyarwanda rero bazi baramwanje ngo he ngubwo bukwe se ngo muri mode ngo agaro yagaze se bibaze abantu mwanyumvishe nabi ariko turabi ukwe batanze n'amadolari mu bukwe bwe muri mariage ye nabibonye bari kunyanyagiza amadolari cyane pe ese ni gute utayaprinte ubukwe bwari bushyushye n'ubu ngo bari muri ari muri muntu hane kandi cyacekere ari muri muntu hane wa diaspora ngo kuko bakoreye ubukwe ngo mu ntare ariko reka nibwirira wenda abana b'abakobwa bose ntago ubukwe bwiza ari ntabwo ubukwe bwiza ari icyo gisobanuye kugira urugo rwiza indirimbo ivuga ngo mushobora no gukora ubukwe bw'amafaranga ahwanye n'ikigero murimo muri ako kanya ejo n'ejo ubundi mugatera imbere wandi wakoresheje miliyoni ijana n'andi arenga agasubira inyuma mwe mukamurenga mukajya hejuru hari indirimbo ivuga ngo abantu mubyinirwa n'inyamibwa murabizi hari indirimbo bakunda kwirinda ivuga ngo urugo nurukeye mwana wanjye urumve wigiraho nukajya urengwa ngo urwite urukiniro icyo rero si igitero kivuga ngo abahungu b'ibyangwe mwana wanjye urumve wigiraho abatikoza kondo jyujugunya kure yeee abantu muri kwiyumvira indirimbo mutari kumva inama zirimo agatangaza nzabatema ariko urumva iyo ndirimbo baba bari kwiririmba wowe kwenjoyinga wenda ibyo bari kubyina ariko hari mesaje baba bari gutanga reka mbabwire abandi bakobwa ya ndirimbo ya King James burayivugaga neza ngo babyara bawe ni bangahe babyara bawe ni bangahe kuba nyerekana igaje hari abakobwa bafashe abasheri babo mu Rwanda babereka babagira ababyara babo babagira abasaza babo cyangwa se abo bantu uzi ikintu babakorera yakoma amafaranga umudiaspora akajya gusangira n'akajakso akajya gusangira ntabwo ari akajakso yego ni akajakso ni wa wundi nyine yifashisha mu Rwanda yeretse inshuti ze basohoka umuntu wemeye nawe kumera ngutya aba ari akajakso then akamusohokana reka rero wa mudiaspora ahamagare saa munani z'ijoro uzi icyo akora afata umusega ati ubwo aba yitwaje sharupe zine sharupe zateye nini murazizi ati cyakora ajya kuri fukora shari kumpamagaye nasinziriye umva uyu munsi narwaye umutwe navuye hano nananiwe bakobwa ariko mwe abadiaspora mwe wamubwiye akakwereka inzu yose wamubwiye ati ese sheri nyereka garderobe yawe ndebe kuzinga imyenda turebe garderobe akwereka ni iki ni kontwari dore n'ibyo twahoze tuvuga abakobwa basinda bagatwara mu modoka umudiaspora yakuguriye ukabura igihe uyigurishije mu njyamani ikindi umva abantu bamenye ubwe n'abadiaspora bamenye ubwenge aguha imodoka sibyo and then agategamo iki akakurura amajwi nkaba ndaje tumva riri gusa icyatsi diaspora umva cyantaye mba mugenda muvuga mu modoka mwihaye umuntu uriya ni umusaza umva ujya umubona igihano umutwe afite ibaze mbyaranye nawe reba ruriya ruhare mba nkunda abana banjye azampe amafaranga ariko njye nzashaka umuntu uzambyara abana beza akaba arabyumvisha imodoka mu gace bayikwa umva nkunda ko bamenye ikindi abahungu
muri gukunda abakobwa ba diaspora nabakobwa se cyane abacecuru basigaye babakwa iyi nyine nabacecuru nta nubwo ari abakobwa kuko ambo abakobwa abakobwa dore basigaye baragumiriwe I Kigali yewe kubera kubura ayitse abakungu basigaye babakwa umva none reka mu testori testori ngiye kuvuga nge nawe ngiye nakagira umuntu hera mabuye sibyo testori mandi kuvuga mba naraziboneye mwazinyeretse wa muhanzi washatse umukobwa usa nahana inyuma na background sumuze ne ndabizi kumuzo umukobwa n'umukobwa n'umukecuru niki arahuhagati mana nawe ni sumukecuru ariko nyine nta kundi uramuzi reka mukongorere ikibazo kumvuga cyane ariko ndamuvuga nuvuga story ndamenye urumva donc yaramu mu type mu muhanzi mu Rwanda turamuzi byaranavuzwe cyane ati kashatse umukecuru kashatse umukobwa na muntu ubaho ariko nyine nk'abantu tuzi gutandukanya tukabashyira mu byiciro baratandukanye hanyuma ese burahe n'igice kimwe kugira ngo bamaranye nkeka ko ntacyo batandukanye maze kwibona iki ubwene gihugu bw'iki bwa kana agaruka mu Rwanda yishakira icyuki umugore mwiza umubereye urubyarire nabo bakobwa ubu ni tumubona yigiye muri Canada nyine mbese hari aba bashaka nabo bakobwa nabo bakobwa wenda baba hanze cyangwa se aba type baba hanze inshuro nyinshi usanga arabikoze yego uzanye uwo mwana yego wabikoze we hari icyo warugamije wenda warugamije urukundo nta wamenya ariko nyine urabikoze ayisagu aragucitse ugasanga nyine uri kwibaniza n'umutima buri nta bantu bamuhuje mwamubana muri icyo gihugu wenda ushaka kubona ko mwahuza abakobwa batendeka nge mfite inshuti yanjye yari ifite mu Poland yari ifite uba muri France yari ifite uba muri Amerika atuzaza mbere kuba tuzabana ubu yarabyaye waje mbere si muvuze mutamumenya niwe babanye nukuri baratende uwo ngo tendeka biroroshye oya wo sinamblaminga wowe aba afite target ikintu runaka yashakaga akakigeraho wenda bikanagira bikanamuhira akakigeraho n'abadiaspora bo ngo baratendeka cyane agatereta mu Rwanda bamaje kumenya yuko mu Rwanda hari aba bashaka ayo mafaranga hari naba bashaka kubaka akujya hari uwo nyine yifasha kujyana n'usende inyako ati wa undi ubushaka n'amafaranga ubusanga nta kintu wamubwira ngo areke kugikunya mukoresha ushaka kumubwira ngo ifotore wihanitse mu gitwishize ubwo zimwe jose arabikora nawe nari hakaba na undi ugufungira amazi n'umuriro kajya muvugana uwo akenshi akobwa mwamenye ubwenge ntago uziko abatipe babiko ari n'igihe abikora kugira ngo arebe ko bavamo umutegarugori ikinyarwanda umutegarugori w'ejo hasaza abari n'abategarugori ndabasuhuje ari igihe abikora ari igihe nk'umuhungu w'umudiaspora akora amafaranga ameze neza niba koko dushaka abantu bari seriye turebe wa muntu nyine tube babakobwa nyine bifuzwa nimba umuntu aguhamagaye akakwaka video mubwire ntibishoboka kandi umukuri apana kwivugishwa muhukuri uziko ushaka kuba muhukuri agahita avuga wow iyo niba nari nyene kandi abantu bahemuka abagore umugore aba afite umugabo bafitanye n'abana umugabo abonye akazi tuvuga abaye abantu bajya bita ba kibambasada abantu bajya gukorera mu kindi gihugu ambasade undi umugore uzi icyasigara akora ajya mu Tujax ajya yirirwa mbese amafaranga umugabo akorera amwoherereza icyo yakora ni iki ayaho utwana dutoya tukagira icyo cya muzashya wakubutse ryasezera abagabo bakuyemo impeta ariko n'ubundi ayikuramo hano gutya ikishushanyo wako mwagiye mureba neza ko kaba katakiriho ni ukuvuga ngo hari n'abandi nzi bakoze ubukwe 2021 then umutipe asubira hanze asubira muri Canada
ni babandi bigihugu kisezerano urumva asubira muri Canada noneho urumva nago process nago itikunda ko bera bitugenda umugore yashatse ufera wango yashatse sana byita nukwanga abantu turi mu rujijo turi kwibaza umwana nuwa ntuza nuburi muri America nuwadi mara noneze mbashira hanze nukwa ngo umutipe yabakihava icyo yakoze nawe yabwiye wa undi twari ambese abari basanzwe ara besto ya hanyuma umuntu yaje gusigariraho umugabo w'ukuri ugasanga umuntu nk'uwo ngo ari kugisha inama kuri Kiss FM none ukuri ngo umva ukuntu byagenze ubyisha inama y'iki kujya kubikora tatugishije inama ari n'uwo nzi ubukwe bwapfuye kwa gatanu uri kubona kuri aba diaspora baza ubukwe buri munsi buri minsi biri buri cyumweru uzi cyabaye ah nabwo bwapfuye kwa gatatu kwa kane bari kujya muri civile kuwa gatandatu hakaba mariage yaraje ubundi sasa bamuha amakuru yose umva nimba baramuhereye kuri airport nimba baramuhereye he mumbase cyane cyane uko mu gitondo bagiye muri civile side muko bigategereza umuhungu bagaheba kandi byavuye kuki ku mafuti y'umukobwa kamba nge kamba bwiza ukuri mfite inkuru nyinshi icara nkubare te inkuru nyinshi zatuma ubukwe n'ukuri ubukwe burapfa hari ikindi mujye mubwizanya ukuri nimba ubona urukundo rwanyu hari ahantu utangiye mubwiza ukuri ukabona umuntu afite umwana ari uri mu Rwanda afite umwana ari uri hanze afite dore hari ubukwe bwapfuye umutipe we yabwirije umukobwa ukuri ati nge mfite umwana umukobwa yarafite umwana ariko aravuga ati reka sinakwivamo ntibara umuhungu yabimenye bari he bari muri doti inshuti ze zimubwira ati ariko uzi ko atari yagutesheje umutwe ngo umwana atuzi ko nawe afite umwana bahise bava aho ngaho yigira mu kabari nk'uko bwarangiriye n'abatitu bamwambariye abo nibo banjye umukobwa n'abasangwa na ba nyina na ba nyirasenge bose bameze ati he nicyo cyabashobora gusa nyine njye kuri njye noneho kasa ntabwo uzi abakobwa hano banze abanyafurika ntibagishaka abanyafurika ntibagishaka abanyarwanda ntibagishaka iki asigaye ashaka umugabo w'umuzungu njye ariko reka nagira mbabwize ukuri ko iyo ndwara yikiza iyo ndwara irikiza ngenzi story y'umukobwa urumva ngenzi story y'umukobwa guhera yiga secondaire yari yasinye ko azaza abana n'umuzungu ariwe z'abana ariwe mugabo w'isezerano ariwe imana yamubwiye ariko byarangiye bite ikibazo ni kanyarwanda mwese ikibazo ni iki mushaka abazungu ariko ntimubabyare ukabona umuntu bamaranye imyaka itandatu nta mwana ushatse umuzungu ushatse n'umushoferi uzajya ufasha wa muzungu mbese icyo ari kumufasha muri ko cyumva amufasha gutwara no gutwara byose no kumwigisha imodoka perma akayikorera neza tugira urukundo nyarukundo njye sinakubwira ngo wekunde umudiaspora ngo ugiye icyambere tugira urukundo nyarukundo nimba tunabakunze twibashakaho ikintu runaka tubashakeho urukundo nabo bizatuma bahinduka ari Trump agiye kugira ute kubafungira murabakura nicyo nasoreza mugira urukundo nyarukundo urukundo iteka turuhuke niko bimeze